Ngiye kwirirwa abakunzi b'umurongo nyarwanda turabasuhuje mugire impera z'icyumweru nziza. Turagira ngo rero tuganire ku itangazo risohotse mu kanya rivuga ku buyobozi bushya bw'ihuriro ry'amadini n'amatorero mu Rwanda. Iryo huriro ryahawe umuyobozi mushya witwa Musenyeri Dr Laurent Mbanda. Laurent Mbanda abenshi turamuzi, asanzwe ayobora Kiliziya y'Abangirikani mu Rwanda. Laurent Mbanda rero niwe watorewe kuyobora umuryango uhuriweho n'amadini n'amatorero mu Rwanda. Akaba yungirijwe Vice Perezida we akaba ari Mufti Sheikh Sindayigaya Musa. Birumvikana niba ari Mufti niwe uyobora Islam mu Rwanda. Akaba kandi afite undi Vice Perezida wa kabiri yitwa Musenyeri Kayinamura Samuel wo muri Eglise Methodiste y'u Rwanda. Afite kandi ubwo harimo na Bishop Dr Fidel Masengo ayobora yitwa Full Square Gospel Church mu Rwanda. Nta wamenya niba iyo komite nshyashije ishyizweho mu rwego rwo guca akajagari kari kamaze iminsi kavugwa mu madini. Murabizi ko RGB n'inzego nkuru z'igihugu zabigarutseho yuko amadini menshi mu Rwanda cyangwa se n'amatorero n'ibindi bikora mu kajagari mu buryo budafite umurongo wakwita kusobanutse ubigenga, aho umuntu ashobora kuzinduka mu gitondo agashinga idini rye, reka turyite rye kubera yuko niba ritanditse muri RGB ngo ribe rikurikije ibisabwa, byafatwa nk'aho ari umushinga we ku giti cye yizaniye. Ibyo rero nibyo leta itashatse yuko bihinduka akamenyero bikazana akajagari mu baturage, nayo ntibashe kubigenzura ngo imenye ngo igikorwa n'iki kirakorwa ese mu nyungu z'abaturage. Icyo ni kimwe. Ikindi, ubuyobozi, iryo tangazo turi kuvugaho rijyanye n'uko Musenyeri Dr Mbanda ari we wagizwe umuyobozi mukuru w'ihuriro ry'amadini n'amatorero mu Rwanda. Iryo tangazo rivuga ko Musenyeri Mbanda azaba afite abajyanama barimo Musenyeri Papias Musengimana wa Diocese Gatolika ya Byumba, ndetse na Dr Charles Mugisha na Bishop Dr Gahungu Bunini nk'abajyanama be. Abajyanama be bazajya bamuha inama mu mikorere ye. Nta muyobozi buryo utagira inama na kutagira abajyanama, cyane cyane ufite inshingano ziremereye. Ikindi, turagira ngo tuganire gatoya ku buzima bwa nyakubahwa Musenyeri Laurent Mbanda. Musenyeri Laurent Mbanda, amakuru agaragara kuri murandasi yavuga ko yavutse tariki 25 Ugushyingo n'ukwa 11 mu mwaka w'igihumbi 1954. Birumvikana ko ubu ngubu afite imyaka 70 y'amavuko. Yavukiye mu Rwanda ariko akurira i Burundi. Igice kinini cy'ubuzima bwe akimara i Burundi, ariko yagiye yiga muri Kenya. Yize muri Kenya, yize mu ishuri ryo muri Kenya ryitwa Kenya Highland Bible College, riri ahitwa Keriko. Yiga iby'amadini n'iyobokamana ariko ntiyabirangiriza aho ngaho. Mu mwaka w'1984 yagiye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, akomeza kwiga ibya teolojiya mu ishuri riri ahitwa Pasadena, ryitwa Fuller Theological Seminary School of World Missions. Nyuma ntibyarangira kuko yakomeje kwiga, aza kubona impamyabumenyi y'ikirenga yo bita PhD mu by'amadini n'inyigisho iyobokamana, ariko mu ishuri ryitwa Trinity International University riri ahitwa Deerfield muri leta ya Illinois muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Uyu mugabo rero mu mwaka w'2010 nibwo yagizwe musenyeri wa Diocese ya Shyira, hari muri Werurwe n'ukwezi kwa gatatu. Nk'uko rero twabivuze, nyuma mu mwaka w'2018 nibwo yagizwe umushumba mukuru wa Kiliziya y'Abangirikani mu Rwanda, asimbuye musenyeri witwa Onesphore Rwaje. Abazi amateka y'u Rwanda yavuba Musenyeri Rwaje baramwibuka. Nyuma yaho yakomeje gukorera Kiliziya y'Abangirikani, ubwo turavuga nyakubahwa Musenyeri Dr Laurent Mbanda akorera Kiliziya y'Abangirikani mu
buryo butandukanye n'ahantu hatandukanye. Ariko hari n'igitabo yanditse afatanyije n'umugabo witwa Steve Wimber bise Committed to Conflict: Destruction of the Church in Rwanda. Ni igitabo kivuga kuri jenoside yakorewe Abatutsi, birumvikana n'ingaruka yagize ku banyarwanda muri rusange. Kuba rero ubuyobozi bukuru bw'ihuriro ry'amadini n'amatorero mu Rwanda bihawe ubuyobozi bushya, nta wavuga ko bifitanye isano mu buryo butaziguye n'ibiherutse kuba, kuko ntago bikubiye muri iryo tangazo. Ariko nanone uwabikeka ntago yaba agiye kure cyane y'ukuri, kuko uko bigaragara icyifuzwa mu Rwanda nuko ari amadini, ari n'ikindi icyo ari cyo cyose kihakorerwa gikorwa mu buryo bunyuze mu mucyo, bufite imirongo ngenderwaho, bifite abayobozi bazwi kandi bakorera mu nyungu z'abaturage, kugira ngo twese nk'abanyarwanda ibyo dukora byose bibe biri mu nyungu zacu, nta barusahurira mu nduru babirimo, cyangwa se ngo bikomeze bikure ejo bizabyara ikintu kibi ku baturage. Ni muri urwo rwego rero ibyo bishobora kuba byabaye, kandi nkeka ko atari naho gusa bizaba. Ayo mavugurura ashobora kuzaba no mu zindi nzego zirebana n'ubuzima bw'abaturage. Dufatiye naho ngaho, nk'ubu ngubu muherutse kumva ibivugwa by'uko ibibina bigomba kuba byanditse, bikaba bifite amazina atandukanye ikibina n'ikindi, kugira ngo ubuyobozi bwabyo bube buzwi, ubone uko bikurikiranwa, abanyarwanda ntibabitse amafaranga yabo ahantu hatazwi, cyangwa se ngo abikwe n'abantu batizewe. Kandi ubuyobozi bw'imirenge bukaba buzi ibibina biri mu mirenge muri iyo mirenge, kugira ngo niharamuka habayeho n'ikibazo habeho uburyo bwo kubikurikirana. Ibyo rero byose iyo bireba usanga biri muri gahunda yo kugira ngo ibibera mu Rwanda bigira ingaruka ku buzima bw'abaturage, byose bibe bifite umurongo bigenderaho, bifite ababibazwa, ku buryo n'ejo haramutse hagize uvuga yuko yabyibiwemo cyangwa yabihohoterewemo, abone uko habe haboneka uburyo ibye byakurikiranwa. Turabashimiye, murakoze.